ndabasuje mwebwe mwese mukomeje gukurikira gahunda zitandukanye za Royal TV ni umwanya makuru mu Kinyarwanda yo kuri umugoroba makuru bagira usambaye n'igice muri kumwe nanjye Ingabire Yvonne reka mbanze mbereke ingingo z'ingenzi amakuru yacu aribwo bakiriho Urukiko rw'ibanze rwa gisirikare rwa Nyamirambo rwasubitse iburanisha ku rubanza ruregwamo Major Rugomwa Aimable na mukuru we Nsanzimfura Mameyito bakurikiranyweho gukubita umwana w'umunyeshuri kugeza apfuye Harasabwa ko hakwirindwa gukomeretsa uko ariko kose mu rwego rwo kwirinda ihungabana mu gihe u Rwanda rwibuka ku nshuro ya 2023 Jenoside yakorewe Abatutsi Ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye reka tuhere ku makuru avugwa hano mu Rwanda Urukiko rw'ibanze rwa gisirikare rwa Nyamirambo rwasubitse iburanisha ku rubanza ruregwamo Major Rugomwa Aimable na mukuru we Nsanzimfura Mameyito bakurikiranyweho gukubita umwana w'umunyeshuri kugeza apfuye bamushinja ubujura impamvu isubika ry'uru rubanza yatewe n'uko nta bisubizo byo kwa muganga biraboneka ngo byemeze cyangwa bihakane ko Nsanzimfura Mameyito uregwa ubufatanyacyaha muri uru rubanza afite ikibazo cyo mu mutwe Fujan Sakizwe afite inkuru ku buryo burambuye Imbere y'urukiko rw'ibanze rwa gisirikare hirwa Nyamirambo umusirikare akaba n'umuganga majoro Dr. Hirugomwa Aimable ari kumwe na mukuru we w'umusivile Nsanzimfura Mameyito bari kumwe n'abunganizi babo basagada biteguye kuburana nyuma y'uko uru rubanza ubushize rwasubitswe ubushinjacyaha buhawe inshingano yo kujya gupimisha uyu Nsanzimfura Mameyito ukurikiranwe ubufatanyacyaha mu rupfu rwa Théogène Mbarushimana umunyeshuri w'imyaka 18 y'amavuko wishwe mu mpera z'umwaka ushize Uyu Nsanzimfura Mameyito byavuzwe ko afite ikibazo cyo mu mutwe nyamara kuri uyu wa kabiri ubwo umucamanza yabazaga ubushinjacyaha niba bwazanye ibyo bimenyetso ubushinjacyaha bwavuze ko bitaraboneka impamvu yo kutaboneka ngo yatewe n'uko umuganga w'inzobere wahawe gupima ibyo bizamini ngo yagize akazi kenshi akaba atarabirangiza gusa majoro Rugomwa Aimable ushinjwa gukubitanya kwigendera kugeza apfuye ngo amuzize ko yaje kumwiba we yasabye ko uru rubanza rwatandukanywa akaburana mu gihe hagitegerejwe ibyo bimenyetso kuri mukuru we avuga ko hashize igihe ibimenyetso bishakishwa agashinja ubushinjacyaha ko butabishyizemo imbaraga yifuza mu kubishaka cyakora umwunganira we asaba umukiriya we kwitonda ibyo bimenyetso bikazanwa ariko ngo kubishaka bikihutishwa nibura ntibirenge icyumweru bitarabunika asa n'ubyemeranywaho n'uhagarariye abaregera indishyi wavuze ko hagomba kwihutishwa gushaka ibyo bimenyetso bigafasha ubutabera ariko ubutabera butinze nabwo ngo ntibuba bukiri bwo ubushinjacyaha bwakomeje iyo nshingano yo gushaka ibyo bimenyetso dore ko ari nabwo bwishyuriye iyo nzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ngo ipime ukekwaho icyo kibazo cyo mu mutwe maze nyuma yo gusuzuma ibi byose urukiko rwimuriye uru rubanza ku itariki 9 z'ukwa gatanu umwaka wa 2017 majoro Dr. Rugomwa Aimable na mukuru we musivili Nsanzimfura Mameyito bakurikiranyweho kugira uruhare mu rupfu rwa Théogène Mbarushimana umunyeshuri w'imyaka 18 wishwe mu ijoro ryo ku cyumweru tariki 9 z'ukwa 9 umwaka ushize wa 2016 mu mudugudu w'ubumwe akagari ka Rubirizi mu murenge wa Kanombe ho mu karere ka Kicukiro ubushinjacyaha bwavuze ko nyuma y'ibisubizo byo kwa muganga habyerekanye ko nyakwigendera yakubiswe ikintu mu mutwe cyamuviriyemo gukomereka bigatuma apfa ndetse ko yari yanacitse intoki bigaragara ko yikingiraga ubwo yakubitwaga ibyo ngo byabarwa kuri majoro Rugomwa ngo kuko yarangije kumukubita akamunaga hanze mu gihe uregwa we yemeza ko yitabaraga kandi ngo akaba ataramukubise bikomeye nk'uko bivugwa ahubwo we akemeza ko haba hari ibindi byatumye apfa Fujan Sakizwera Royal TV Arakoze cyane Fujan Sakizwera bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze ndetse na komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo barasaba ko uburyo abakozi muri izi nzego bahanwamo byasubirwamo kuko ngo hari ubwo abakozi batabona ibihano bikwiriye bitewe n'uko bahanwa n'umuyobozi utababa hafi komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo ivuga ko itegeko rigenda rigena uburyo ibihano bitangwa rikwiye gusubirwamo Vincent Nibiza afite inkuru ku buryo burambuye Amategeko agenga uburyo abakozi ba leta bahanwamo arasobanutse ariko ngo hari abayobozi bo mu nzego z'ibanze bayitiranya bagakora ibitari mu nshingano zabo kenshi binakurura imanza nk'uko komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo ibigaragaza muri za raporo zitandukanye urugero ruvugwa cyane ni nk'aho hari abayobozi b'imirenge bahanisha abakozi ibihano birimo guhagarikwa by'agateganyo ndetse no gusaba ibisobanuro ibi ngo binyuranije n'amategeko kuko ibyo bihano biri mu rwego rwa kabiri kandi ngo bikaba bitangwa gusa n'umuyobozi w'urwego cyangwa washyize umukozi mu kazi ni ibintu ariko ubwo komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo yasuraga intara y'uburasirazuba abayobozi b'uturere bagaragaje ko birimo ikibazo kuko ngo ibyo bihano ngo byagatanzwe n'umuyobozi w'umurenge w'ubana bya hafi n'umukozi Kazayire Judith uyobora intara y'uburasirazuba
nawe avuga ko ibyaba bayobozi bavuga ngo ari ukuri kandi ko ngo hari gukorwa ubuvugizi. Icyakora ngo abayobozi bafite ububasha bwo kwemerera abandi bayobozi gutanga ibihano birenze urwego rwabo ngo bakwiye gukoresha ubwo bubasha neza. Ariko icyo nacyo nakigarukaho kuko umuyobozi iyo watowe cyangwa se ukagirirwa icyizere n'urundi rwego ukaza kuyobora nuko baba gufite bakubonaho ubwo bushobozi n'ubushishozi. Ni ukuvuga ngo icyo nashishikariza abayobozi bagenzi banjye, ububasha itegeko bubaha bwo gutanga ububasha ku zindi nzego bakwiye kubukoresha neza. Meya ashobora kuvuga ati ndaho ububasha abagitifu batanu. Ni ikibazo gishobora kumvikana mu badahura nacyo nk'icyoroshye, ariko uburemere bwacyo bugaragazwa n'abo bayobozi ngo butuma na komisiyo y'abakozi ba leta hari uko ibibona. Habiyakare François, perezida w'inama y'abakomiseri muri komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo, arasobanura imbogamizi ziri muri iri tegeko. Kuko itegeko risaba yuko ubaza bene ibyo bisobanuro mu nyandiko, agomba kuba ari wa wundi wamushyize mu mwanya cyangwa se akaba ari umuyobozi w'urwego. Iyo turi mu karere ho abashyira mu mwanya n'abayobozi b'urwego ni umuntu umwe. Amategeko rero arasobanutse. Icyo tubitekerezaho ni uko mu by'ukuri turimo turifuza yuko byahinduka. Kuko dusanga yuko gusaba ibisobanuro, gukorera raporo umuyobozi w'urwego ngo amakosa y'umuntu n'aya musaba ibisobanuro, dusanga icyakwihuta ari uko wowe wamusaba ibisobanuro, noneho ugaha raporo umuyobozi w'urwego ubuze dore n'ibisobanuro yatanze kandi dore n'impamvu bitagomba kwemerwa none muhane. Ni ukuvuga ngo ikijyanye n'uko musaba ibisobanuro, tumva twakwifuza yuko nibyo twemeje hano mu nama kandi nanjye nibyo nemera, tumva twakwifuza yuko byo itegeko ryahinduka rikemeza yuko hari n'abayobozi bo hasi bashobora kubikora. Nubwo bimeze bityo ariko, Habiyakare avuga ko mu gihe bagisaba ku itegeko ryahinduka ngo hari igisubizo cy'iki kibazo mu buryo butarambye cyaba kiri kwifashishwa. Ntabwo umuntu yazategeza igihe itegeko ryazahindurirwa kandi itegeko riruho uyu munsi ugomba kurikurikiza. Twibukiranyije yuko hari umuti usanzwe ujyanye no guha ububasha abubona ko babikwiye kugira ngo babaze ibisobanuro. Nk'ubwo meya akandikira umuyobozi w'ikigo cy'ishuri amubwira ati abarimu bakosheje ujye ubasaba ibisobanuro umpe raporo. Ibyo birashoboka. Nizo nama turimo tugenda tugira abantu ahantu hose. Icyo gihe meya bikoze biba byemewe n'amategeko. Ibihano bitangwa mu rwego rwa leta birimo amoko abiri ariyo ibihano byo mu rwego rwa mbere n'urwa kabiri. Ibihano by'urwego rwa mbere birimo kugawa no kwihanangirizwa bitangwa gusa n'abayobozi b'inzego. Mu gihe ibihano byo mu rwego rwa kabiri birimo guhagarika umukozi no kumusaba ibisobanuro bitangwa gusa n'umuyobozi w'urwego cyangwa washyize umukozi mu mwanya. Muri ubu buryo nubwo izibanze nazo zifatwa nk'inzego, ngo mu mategeko ya leta ngo urwego rugomba kuba rufite ubuzima gatozi, ibintu bituma ibibarwa mu mategeko nk'inzego bihera ku rwego rw'akarere gusubiza hejuru. Vincent Niyibizi, Royal TV. Arakoze cyane Vincent Niyibizi. Tubwire ko kandi ibikorwa byo kwibuka ku nshuro 23 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bikomeje, dore ko muri kano kanya harimo no kuba umuhango wo kwibuka ndetse no kuzirikana Abatutsi bazize Jenoside baguye i Nyanza ya Kicukiro. Twareba mugenzi wacu Fiston Felix uriyo akatubwira uko byifashe kuri ubu ngubu. Fiston, uratwumva neza? Ndabumva neza Yvonne, mwiriwe neza. Umeze neza Fiston, turagira ngo ntutubwire ese byifashe gute muri kano kanya aho ngaho Nyanza Kicukiro. Ngira ngo Yvonne, nkuko ubibona ni mu masaha ya nimugoroba, hari abantu benshi cyane hano i Nyanza ya Kicukiro aho bari kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 23. Hanyuma rero ahangaha hakaba habereye umuhango wo kwibuka nyine, ariko hakaba hagarutswe cyane ku buhamya bwatangiye aho ngaha, ubuhamya bwagaragayemo ikintu cyongeye kugarukwaho cyane cyo kurebera cyangwa se no kudashishoza kw'ingabo za Loni zari ziri mu Rwanda mu gihe Jenoside yakorewe Abatutsi yabaga, aho bamwe mu batanze ubuhamya ngaha bagarutse cyane ku kintu kijyanye no kukurangara kw'izi ngabo zabasize aho bari bari mu leto, kugeza ubwo babahigaga bicanye bavanye ku leto bakabageza ngaha turi. Ngira ngo rero Yvonne unyemereye ahangaha ndi kumwe
numushyitsi no munyamabanga ibuka munyanga shingwa ikorwa ibuka arahangaha ngira ngo dutangire atwibwira hanyuma tunaganire mu gihe uwo muhango kwibuka genocide akora abatutsi ukomeje hangaha mwiriwe neza mwiriwe mwiriwe kugira ngo umutwibwire nitwa Ahisha Kenaftari nkaba ndo munyamabanga nyubahiriza tegeko ibuka murakoze ngira ngo mu butumwa bwagarutswe ahangaha haba mu bantu bagiye bavuga cyangwa se n'abatanze ubuhamya ni ikintu kijyanye no gutereranwa kwakozwe n'ingabo za Loni nkayibuka mutubwire kugeza ubu ngubu ibi bintu mubibona gute ese mugerageza gukora iki kugira ngo ibyabaye mu Rwanda bitakubana handi murakoze mu byukuri koko abantu barenze 2012 uyu munsi bitabiriye umugoroba wo kwibuka genocide yakorewe abatutsi by'umwihariko inzirakarengane za genocide zirenze 2011 zishyinguye muri urwibutso rwa Nyanza ya Kicukiro ariko nanone ku buryo nanone tuzirikana cyane kuri uyu munsi n'abarenze 3000 biciwe ahangaha bamaze gutereranwa n'ingabo z'umuryango w'abibumbye zari ziri hariya mureto zari zifite amakuru ahagije ko genocide yakorewe abatutsi irimo ikorwa zabonaga ubukana ifite ariko ku itariki 11 ari nayo tariki aba bantu twibuka biciwe ahangaha biciweho zifata utwangushye zifata ibyabo ibikapu byabo imbwa zabo bisubirira bafata indege basubira iwabo zari ingabo zavuye mu gihugu cy'Ububiligi twebwe rero nk'abanyarwanda iyo twicaye ahangaha tuba tuzirikana twibuka genocide yakorewe abatutsi ariko mu by'ukuri twibuka tunazirikana ubugwari bw'ingabo z'umuryango w'abibumbye tunavuga ko ibyatubayeho ahangaha bidakwiye kugira ahandi biba ku isi icyo dukora nta kindi ni iki gikorwa cyo kwibuka ni inzira ikomeye yo kurwanya genocide n'ingengabitekerezo yayo ariko no kwigisha abantu bangana gutya bizanye urubyiruko abakuru n'imbaraga zikomeye zo kuvuga yuko genocide yakorewe abatutsi cyangwa ikindi cyaha gifitanye isano nayo kitazongera ku butaka bw'u Rwanda ariko nanone abantu bagashaka bakaniyubaka bakubaka imwimbaraga ku buryo n'ahandi ku isi igishoboka cyose cyakorwa ntihagire abantu bongera kugwirirwa n'aya mahano yatugwirereye murakoze cyane uno munyamabanga nyubahiriza tegeko wayibuka turi kumwe hano turi kugana ngira ngo ikindi kibazo nakubaza ni ikindi kintu cyagaruzwa ngaha iyo genocide ihagaritswe dore ko itajya yihagarika cyangwa se ngo abica barekeraho nyuma yuko ihagaritswe hari urugamba rwo kurwanya ingengabitekerezo yayo ariko hari ibintu byagaruzwa ngaha bijyanye n'inyito ya genocide ndetse binagaragara na rimwe na rimwe n'umuryango w'abibumbye ugaragara usa naho utabiha agaciro cyangwa se ugashaka inyito zitari izo ngira ngo mu butumwa bwatangiye aho ngaha nabyo byagiye bigarukwaho ibuka iki kintu mukibona gute mugifata gute mushaka ko cyavaho gute nibyo ubundi ingengabitekerezo ya genocide ibaho mbere ya genocide nyirizina ikabaho muri genocide ikabaho na nyuma yayo icyambere ni ukurwana iyo ntambara tuzi neza ko nyine iriho turabizi ko iriho ko nyuma ya genocide abakoze genocide abateguye genocide bateguye n'uburyo bazayihakana bateguye uburyo bazayita uburyo bazayobya uburari ni habaye genocide ebyiri abantu bararakaye habaye iki abantu bakagenda bagerageza kuyita amazina ayoroshya ayambura uburemere ariko ibyo ngibyo nk'uko nabivugaga turwana intambara tuzi n'ingamba zirahari ni ukugenda twigisha haba na hano mu gihugu muzi yuko ni ingengabitekerezo iboneka hanze y'igihugu ikaboneka n'imbere mu gihugu hari n'ibihugu bigaragaza iyo
ngengabitekerezo ariko imbaraga zirahari ingamba zo kwigisha abanyarwanda kwigisha abanyamahanga mwagiye mubona nk'ubu ngubu nubwo nk'igihugu cy'Ubufaransa cyagenda kigaragaramo abanyapolitike n'abandi ba bafite inge bagaragaza ingengabitekerezo ya jenoside ariko ukagira utyo ukabona nk'urubyiruko rwabo rurahagurutse nka rubyiruko rwo muri Egama rurahagurutse ruje kwifatanya natwe kwibuka kandi rwasubirayo rukavuga ruti igihugu cyacu cyagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi gikwiye gusaba imbabazi bagakomeza bakabivuga bakabivuga buriya rero ikintu cyumvwa neza n'urubyiruko tuba twumva ko amaherezo kizagira imbaraga kandi kizatsinda murakoze cyane murakoze nawe murakoze cyane ngira ngo Yvonne uyu yari umunyamahanga nywe cy'igiko wa umuryango uharanira inyungu z'abarokotse jenoside tunamushimira cyane reka Yvonne nkubwire ko aha ari turi mu mpinga y'umusozi wa Kicukiro ahitwa Inyanza nyine akaba ariho hari kubera umuhango wo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi akaba ari naho rero hateraniye abaturage barenga 12,000 Yvonne ngira ngo mutaramureka ngo agende wa mutubariza ese ubwitabire ndetse n'ihungabana uyu mwaka bihagaze gute ukurikije n'imyaka yatambutse urakoze cyane niba numvise neza ibyo mutubwiye ni kugira ngo atuganirize gato kubijyanye no kwihungabana ndetse n'ubwitabire byifashe urakoze bagenzi wacu muri studio yifuje kumenya uno mwaka wenda nubwo iminsi itaraba myinshi ariko ibijyanye n'ihungabana nkayibuka ibyo mumaze kubona byifashe gute mu iminsi murakoze ibyo aribyo byose bigaragara ntabwo bitandukanye cyane n'ibigaragara mu yindi myaka mu by'ukuri amateka twibuka araremereye cyane ku buryo kuyakira kuyabanaho kuyazirikana biragora ku buryo kandi ni umuti rimwe na rimwe ihungabana kurira rimwe na rimwe nabyo bigaragara nk'umuti nibura ibiri mu muntu bikagerageza gusohoka tukakibona rero ni imibare ntitandukanye cyane n'iyo mwaka ushize ugira gutyo ugasanga kuri site nk'uko abantu bibutse abantu nka 50 bagize ikibazo cy'ihungabana ariko igikomeye ni uko nanone uko imyaka igenda ishira indi kaza nuko n'imbaraga zo guhangana n'ihungabana zigenda ziyongera nko mu rwego rwa minisante ugasanga abantu bongereye imbaraga mu rwego rw'imiryango y'abacitse ku icumu ugasanga bongereye imbaraga ku buryo nibura noneho tuvuga ngo n'uwagize ikibazo abona aho afashirizwa nk'ahangaha mwahabonye abaganga mwahabonye ibikoresho bihagije abantu benshi bahagije bagombaga kudufasha muri iki kibazo cy'ihungabana murakoze cyane murakoze cyane ngira ngo Yvonne ni ibyo ngibyo mwari mutubajije nko bumeza kubibutsa ko aha turi ari Nyanza Kicukiro mu mpinga y'umusozi ahari abantu benshi ngira ngo imibare ariko ni ijyanye no kugereranya bagira ku 12,000 bateraniye mu mpinga y'uyu musozi Yvonne urakoze cyane Fiston koze cyane Fiston Felix Habineza tubabwire kandi ko uyu muhango uri kubera Nyanza ya Kicukiro muza gukomeza kukurikira amakuru yacu ageze ku musozo dukomeje n'amakuru yacu rero impuguke mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe zivuga ko kugira ngo umuntu abashe guhangana n'ihungabana by'umwihariko muri iki gihe u Rwanda ndetse n'isi yose hibukwa jenoside yakorewe abatutsi ngo umuntu akwiye kubanza kwiyumva yamara kumva uko amerewe akaba ashobora kwaka ubufasha ibi kandi biza byiyongera ku mibanire myiza n'abandi bantu hirindwa ko hagira ukomeretswa bikamuviramo kugira ihungabana iradukunda Debbie Consolé arakomeza mu gihe hibukwa jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda hakunze kugaragara abantu bahura n'ihungabana rya hato na hato bitewe n'amateka mabi ya jenoside yakorewe abatutsi abanyarwanda banyuzemo
mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo cy'ihungabana impuguke mu buzima bwo mu mutwe zemeza ko umuntu ku giti cye ari ukwiye kubanza kumva uko amerewe mu gihe yumvise atameze neza agasaba ubufasha hakiri kare. Uyu ni Dr. Patrick Rwagatare, umwe mu bazobereye mu guhangana n'indwara zo mu mutwe. Kiri ku muntu ku giti cye, umuntu ku giti cye kumenya kwiyumva. Kwiyumva haba hari impinduka zibaye muri we akabimenya hakiri kare kugira ngo abe yagira icyo akora, byaba ari ukwaka ubufasha cyangwa byaba ari ukureba uburyo ya kimura ikibazo kiri kumubaho muri ako kanya. Nubwo ari ku muntu ku giti cye ari ugomba kubanza kwiyumva kugira ngo yakubufasha imuguke mu buzima bwo mu mutwe zemeza ko n'imibanire myiza hagati y'abantu ishobora kurinda iki kibazo cy'ihungabana. Ni ukuvuga nk'abantu babana mu muryango, yaba ari umugabo n'umugore, yaba ari abana cyangwa se abantu bo mu miryango bafite inyungu mu kubana neza. Kwitwararika ngira ngo message zose zigenda zitangwa ziganisha aho ngaho, ziganisha muri kwa kwibuka abantu bagerageza kwiyubaka kandi banagerageza kurwanya ikintu cyose cyasubiza abantu mu bihe bitwanyuzemo. Ngira ngo hari message zose abantu bagenda batanga ngira ngo ntari busubiremo hano, ariko nibituma ibyo byose bibasha gusigasira abantu bakabaho neza kugira ngo ubuzima bwo mu mutwe butangirikire. Impuguke mu bijyanye n'indwara zo mu mutwe mu Rwanda zigaragaza ko u Rwanda ari kimwe mu bihugu bifite ihungabana riri ku kigero cyo hejuru, nubwo rwose iryo hungabana rigenda rigabanuka. By'umwihariko muri iyi minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 2023, hakaba harashyizweho umurongo utishyurwa umuntu yahamagaraho kugira ngo asabire ubufasha uwagize ikibazo cy'ihungabana mu rwego rwo kurushaho gufasha abahuye n'ihungabana. Minisante n'ikigo cy'ubuzima RBC bavuga ko hamagaye yitabwa n'abafite ubumenyi buhagije ku ihungabana. Uwo murongo ukaba ari 6,200. Debut Consolé Iradukunda, Royal TV. Arakoze cyane Debut Consolé Iradukunda. Nyuma yuko abantu batemye inka ya Mukururira Ferdinand utuye mu kagari ka Nyarutarama umurenge wa Kigarama akari ka Kicukiro, yari tariki 4/5/2017, aratangaza ko abagira neza batangiye kumushumbusha izindi nko mu rwego rwo kumufata mu mugongo. Uyu muryango utangaza kandi ko kuri ubu ugifite ubwoba ko abatemye inka bashobora no kubagirira nabi. Uyu muryango uvuga ko abagira neza batangiye kubafata mu mugongo babashumbusha inka, kuko kugeza ubu bamaze guhabwa inka ebyiri. Iki gikorwa ngo cyarabashimishije. Umwana wanjye yagiye ku nka birambabaza yapfuye, aravuga ngo reka bayitware ngo yanyweye ayanyuma ngo reka kuremo amata. Ubwo rero nishimye, nabuze uko nabigenza, kuko baba nambwiye kwihaka byo byanteye ikindi kintu numva kinejeje cyane. Nakongeraho nuko gusa nishimye, urayibona inka ni ishashe nziza kandi ikuze inahagaze. Ubwo muri make numva ntacyo nakongeraho. Ngo gusa ariko nubwo bari kwitabwaho n'abagira neza ngo bafite ubwoba ko ababatemeye inka nabo bashobora kubagirira nabi. Nisa yese ndasohoka ninsohoka mu mugoroba, waje ashaka iriya nka yenda nanjye arampitana. Kwiyakirana n'isaha ntabwo biranzamo, ntabwo biranzamo. Ndasohoka nkumva mfite ubwoba mu mugoroba, nkumva mbese mfite agahinda, mbese numva bindemereye, nkavuga nta mwana wanjye ashobora gutya. Ubu uyu muryango rero umaze kubakirwa ikiraro no korozwa inka ebyiri, mu gihe hari n'abandi bakomeje gusaba, bakomeje kugenda babasura. Uburyo wayirebaga wasangaga atari umuntu waje ashaka kuyiba, ahubwo warebaga ari umuntu washatse kuvuga ngo dore nawe duhuye nakugira ntya nkakugira ntya nkakugira nti. Njye niko nabibonaga. Muri make rero, kuba uyu mutware wanjye yaracitse ku icumu, njyewe ntabwo navukiye inaha, ntabwo abafitanye ibibazo nabo
abagiye babishyura ntabwo nari mbazi tugishakana kenshi muri 2007 nyuma yaho mu myaka nk'ibiri ikurikiyeho niho bagiye babishyura ntawe nari sinakubwira ngo ndamuzi mu isura ni kanaka nabihamije na kwijana ariko birashoboka kuko iyo urebye ibikorwa nk'ibi bikunda kuba iki gihe nazi imirozi ko bitabaye yari imaze agasozi kubitigeze bikundi kubaho ngo baze bateme inka bigendere uyu muryango kandi ukaba umaze kubakirwa ikirano korezwa inka ebyiri mu gihe bakomeje gusurwa n'abandi bantu batandukanye dukomeje n'amakuru yacu rero bamwe mu babyeyi bafungiye muri gereza ya Muhanga bari kumwe n'abana babo baravuga ko bafite icyizere ko abana babo bazasohoka muri gereza bafite uburere nk'ubw'abandi bana nubwo baba baravukiye cyangwa bagakurira muri gereza iki cyizere ababyeyi bagishingira ku buryo bwihariye bwashyizweho bwo kwita ku bana bari muri gereza kuva bakivuka kugeza bagize imyaka itatu mugenzi wacu Tito Dusabirema yasuye gereza ya Muhanga areba uko abo bana bitabwaho maze adutegurira inkuru ku buryo bukurikira Iri ni irerero riri muri gereza ya Muhanga. Tuhasanze abana bato bari munsi n'abafite imyaka itatu. Barimo kwitabwaho bakina udukino, bakaririmba n'uturirimbo tw'abana nk'uko bikorwa neza neza mu mashuri y'incuke asanzwe. Aba bana ni abari kumwe na ba nyina bafungiye ibyaha bitandukanye. Harimo abajyanye na ba nyina muri gereza, abandi bayivukiramo. Musaidire Eugenie abana n'aba bana umunsi ku munsi igihe batari kumwe n'ababyeyi babo. Arasobanura uko aba bana bitabwaho. Kubafasha ni ukwita ku burere nubwo ari batoya ariko bagira ukuntu umuntu abafata tuvuge nk'iyo bari mu rugo bari kumwe na ba nyina babitaho ariko iyo basohotse bakaza mu kigo cyabo nini cyabo aho niho mfatanya n'abarezi tugakurikirana abo bana umunsi kundi bakahirirwa bagafungura ku manywa bafite ibibatunga bafite ibikinisho inkiyo bamaze gufungura bararyama babyuka bakanywa amata cyangwa igikoma nimugoroba tukabashyira ababyeyi babo cyakora nubwo aba bana bitabwaho ku buryo bushoboka ngo bigaragara ko hari ibyo badashobora kumenya mu mikurire yabo nk'abandi bana Muri ibyo harimo kumenya no kumenyera ibintu byo hanze no kumenya kuvuga neza ururimi. Musaidire Eugenie ubana n'abo bana umunsi ku munsi arasobanura. Abandi bana bakunda iminyenga, bakunda umunyenga iyo binjiye mu modoka ariko umwana wavukiye hano kugira ngo yimwinjizemo murarwana. Ndayifite, ngira Imana ndayifite ariko kugira ngo azayinjiremo n'ukuri murarwana kubera ko nta kintu azi cyo hanze inyoni ntayizi imbeba ntayizi nk'iyo nka yabo babonye cyangwa yabonye ryabara ry'inyuma tugeze muhira tugasubira mu byo twabonye tukagera kuri iyo nka waravuga ati inka yambaye ikashe no kuvuga ryabara mbese utuntu nk'utwo cyangwa se ifaranga cyangwa se niyo mvugo yabo murumva ko bose bavuga rumwe kuko burya umwana yigishwa n'undi mwana kuvuga umukuru umurusha umwaka cyangwa umurusha imyaka ibiri ariko bo bagira imvugo imwe ugasanga naho ngaho cyangwa se tuvuge nk'ibyo by'amafaranga umwana w'imyaka ibiri itatu abazi faranga icyo ari cyo yego ntamenye niba ari inoti n'amafaranga ya naya ariko nigeze gufata inote nk'iya 50 ndabazenguruka mwereka nti iki niki nta n'umwe washoboye kuvuga icyo ari cyo uwabishoboye yavuze ko ari papuro ababyeyi bafunze bafite abana bato babana muri gereza baragaragaza kwishimira ko aba bana babo bitabwaho mu buryo bwihariye ibi ngo bibaha icyizere ko abana babo bazakorana uburere ntibagerweho n'ingaruka zo kumarana igihe runaka n'ababyeyi babo muri gereza kuko iyo twirwanye n'ubundi nta mico myiza babona imico myiza se bayikurahe batize ahubwo ko uyu mama nyine yitangiye abo bana Icyizere ndagifite ngihera kuko mubonye yagiye ku ishuri agaruka ubona ari cyo yahindutseho iyo agaruka ubona nyine yishimye ubona afite itandukanyizo n'uwagumye mu kigo
Urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa rusobanura ko aba bana bari kumwe na ba nyina muri gereza batagomba gufatwa nk'abafunze, ahubwo ngo kuba bari muri gereza nuko batagomba gutandukanywa n'ababyeyi babo. CIP Hilary Sengabo avugira urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa. Ubundi aba bana ntago ari abafungwa, ntago bafunze, barimo hangaha kubera impamvu z'ibyaha byaba mama wabo bakoze. Ariko kubera ko umwana nanone uburenganzira bwe adagomba gutandukana n'umubyeyi we, biba ngombwa yuko azana nawe aje gufungwa. Icyo gihe rero nanone twebwe nk'urwego rw'amagereza rushinzwe imfungwa n'abagororwa dushyiraho uburyo nanone bwo kugira ngo uwa mwana abeho adahungabanye. Iyo mpamvu dushyiraho agace nk'akariya kabugenewe mubona ka kreshe irerero, aho umwana ahabwa ibisabwa byose, indyo yuzuye igenewe abana, uburere bwuzuye bukwiye umwana, noneho ntiyirirwe muri gereza imbere ahubwo akirirwa hanze, kaza gusubira yagiye kuryama nijoro kugira ngo aryame mu gituza cya mama we. Iyo aba bana bari muri gereza bujuje imyaka itatu bashakirwa imiryango ibakira bagakurwa muri gereza. Musaidire Eugene ukurikirana ubuzima bwabo na nyuma y'uko bakuye muri gereza yemeza ko uburere bahabwa igihe baba bakiri muri gereza bubagirira akamaro iyo batangiye ubuzima bushya bwo kuba hanze ya gereza. Tito Dusabirema, Royal TV. Arakoze cyane Tito Dusabirema, inkuru nitugeje ku musozo w'aya makuru, ariko nk'uko twe twabasezeranyije ku musozo w'aya makuru turabareka mukurikire umuhango wo kwibuka ku nshuro 23 Jenoside yakorewe Abatutsi urimo kubera Nyanza ya Kicukiro. Mwe muri kumwe nanjye Ingabire Yvonne, ariko mbere ko dutandukana reka mbanze mbibutse ingingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho. Urukiko rw'ibanze rwa gisirikare rwa Nyamirambo rwasubitse iburanisha ku rubanza ruregwamo Major Rugomwa Aimable na mukuru we Sanzimfura Mamerito bakurikiranwe gukubita umwana w'umunyeshuri kugeza apfuye. Harasabwa ko hakwirindwa gukomeretswa uko ariko kose mu rwego rwo kwirinda ihungabana mu gihe u Rwanda rwibuka ku nshuro 23 Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu izina ry'umuryango mugari wa Royal TV tubifurije gukomeza gukomera mukurikire umuhango uri kubera Nyanza ya Kicukiro. Imana ibarinde.